Mwongeye kwirirwa nshuti bakunzi mukurikira amakuru yo kwibara TV ndabasuhuje none kandi ndagarutse ndabagarutse ndagarutse ndabasuhuje mifuriza kugira ibihe byiza aho muherereye hirya no hino ku isi. Turabakunda cyane, muri abantu b'agaciro kuri twebwe no kuri twebwe. Turabasuhuje ahantu muherereye ari abari mu gihugu cy'u Rwanda, abantu bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, ahantu muherereye hose. Reka mbabwire ngo mukomeze kugubwa neza cyane, mugire ibihe byiza cyane no kuri. Hanyuma rero amakuru mbanje kubabwira bari amakuru y'ingenzi, bari amakuru udakwiriye gucirwa rwose. Niba ibintu byose burimo ibintu ahantu wabuherereye rwose, reka nkubwire ngo ibanza uze tubane gatoya cyane, amaminota mike cyane, ubundi uze twimenyere amakuru yiriwe avuga cyangwa se amakuru agezweho mu gihugu cya Congo hagati ya M23 ndetse na FRDC. Hanyuma kandi reka mbanze nsuhuza abantu bari mu Rwanda mu ntara enye zigize igihugu cy'u Rwanda. Ndabasuhuje mu gihugu cya Tanzania, muri Uganda ndetse n'ahandi hatandukanye. Reka mbasuhuze mbabwira ngo ibihe byiza cyane, salamu alaikum. Hanyuma rero reka ku murongo w'urugamba, reka mbabwire ukuntu byifashe. Nicyo nje kubabwira, ikintu kimwe nabanza kubwira nuko tuvugana abaturage ba Congo bose ababa bakagera niyo nka umva pfa kuba ari umuturage w'igihugu cya Congo. Barambiwe iyicarubozo, barambiwe agasuzuguro, barambiwe akamyomyoso ka M23. Nicyo tujye kuganiraho. Niba ufite igitekerezo ukidropping muri comment, ubundi tubashe kuba neza cyane. Hanyuma nibyo tujye kuganiraho mu gihe gito cyane, ariko nkuko bemeze mba mfite kugaruka inyuma nkakubwira ibintu tugira turaganiraho. Ariko none kandi niba hari umuntu ugeze ku nkuru yacu bwa mbere, iyi nkuru ukaba ariyo wa mbere ubonye, mbanza kuri kunyuma gato cyane nkabanza nkubwira ukuntu amakuru ye yabanje, nkakubwira background nkeya kugira ngo tuzigire tubanemo neza cyane, hataze kugira usigara inyuma amakuru yacu yo y'umunsi. Hanyuma rero hari kamanze kuri kunyuma nko ku nkuru nk'eshatu, ndakubwira ko butuvugana M23 guherejo yarimo inyanyizwamo amasasu menshi cyane na FRDC, na FRDC rwose yarimo iyigabaho ibitero bikomeye cyane. Hanyuma kandi nanone ibyo bitero bya M23 byagabwe kuri M23 byabaye mu gihe n'ubundi M23 yo ivuga ko ikomeje kwishingikiriza ikintu bita agahenge k'ibyumweru bibiri bari bumvikanye. Nyuma y'agahenge nyine bumvikanye agahenge, M23 iragenda yirangaraho bikomeye. Nyuma yo kwirangaraho rero iragenda iravuga ngo nta kindi dufite gukora, dufite kwicara, dufite gukora ibintu byinshi. Ati ariko twabonye agahenge, agahenge rero niko kabakoze ko. Hanyuma rero reka nongere nigarukire ku gahenge kamaze kuvaho, hahise hakurikiraho ugukubitwa kwa M23, aho bavuze yuko FRDC yo mu mashusho ifite cyangwa se mu ntego ishaka yaravuze ati twebwe tugomba kuruka dufashe Sultani Makenga. Uyu ni umuyobozi ukomeye muri M23. Iyi rero ndakumenyesha ko tuvugana Sultani Makenga, umuyobozi muri M23, ndakumenyesha ko tuvugana FRDC yamaze kuba yamugira umubwango twebwe twiteguye kuba twafata uyu mugabo. Niba mara kumfata kandi muzabyumva inkuru nayo nzababwira, akubera ko njye mbanitegeye kubabwira amakuru yose agaruka kuri M23, amakuru yose y'ukuri, amakuru utasanga ahandi. Abivuze nyuma y'uko n'ubundi bwamaze kubitwa, ndetse kandi ndavuga ati byiza nuko twabatangira cyangwa se twafatira umuyobozi wawe, nitumara kumufata nibwo tuzabyizera tukizera yuko twamaze gufata M23 neza. Uyu muyagabo rero Sultani Makenga ubwo muzabyumva, niwe utahiwe M23 yo kuba bayifite. Ibyo ni ibintu byoroshye cyane. Nanone kandi ndakumenyesha ko tuvugana hagati y'Monisco yabashije kuba yahatangazwa impamvu iri mu gihugu cya Congo. Iyi nkuru nayikoze niyo ibanziriza iyi nkuru. Niba utayirebye nakubwira ngo ugende uyirebe kugira ngo tubane neza cyane. Gatanu kuri gatanu ni ukuvuga Monisco, abaturage baravuze ngo ntabwo bashaka mu gihugu cya Congo. Yego, iyo nkuru nayibabwiye. Ndetse kandi Monisco bamwe mu basirikare bukeye bwabwiye ngo hari abasirikare bagiye, hari n'abatajya avuga ngo twebwe dutegereje gukora ama operasiyo atandukanye, turashaka gukomeza guhagarara mu gihugu cya Congo kugira ngo duhangane na M23. None uyu munsi ntago bikiri M23, bavuze ngo twebwe turahagoma kubera ko mu gihe RDF cyangwa se ingabo z'igihugu cy'u Rwanda zikiri ku butaka bwa Congo, natwe ntago tuzava mu gihugu cya Congo. Angane hose nahise mbabaza ikibazo kibaza ngo nibyo koko ingabo z'u Rwanda RDF, Rwanda Defense Force RDF, iri mu gihugu cya Congo nk'uko Monisco ibivuga? Ndakumenyesha ko ntabwo ari Monisco gusa iri kubivuga, n'abantu benshi batandukanye harimo Monisco, harimo FRDC. Yo muri bizi FRDC rikiri yo ibidropping amabazi yagiye ivuga mu gihe yirukanaga Abagande cyangwa se yirukanaga Uganda ku butaka bwa Congo. Murabizi ko babanje kuvuga ngo twebwe twamaganye Uganda n'u Rwanda ku butaka bwa Congo.
ndese kandi mu nkuru nyinshi uzagenda ubuno uzagenda ugenda bavuga ngo ahantu bashatse kwandika ngo twamaganye M23 uzaje usanga handitswe ngo twamaganye M23 agatire RDF aho ngaho nyine RDF na M23 ngaho mu nkuru za Kongo mbona babishyira mu gatebo kamwe ariko wagaruka ku ruhande rw'u Rwanda wagaruka ko byo bikubitangazwa n'umuvugizi w'u Rwanda ndetse n'umuvugizi wungirije twavuga nka Yolande Makoro ndetse na Ari Mukuru Arinda abo ni abavugizi b'u Rwanda wari ibintu batangaza ukareba n'ibintu president Paul Kagame agenda atangaza haba mu kuyamama mu nshuro yagiye abivuga mu benda yiyamamaza yagiye abivuga mu nshuro muri press conference yagiye abivuga n'abakoresha imbuga nkoranyambaga yagiye abivuga ahantu hatandukanye akavuga ko ntahuriye na M23 cyangwa se nta igihugu cyawe cy'u Rwanda gihuriye na M23 ndetse kandi nibindi bigo bitandukanye hari bigenda bigaragaza ko M23 ari RDF ndetse kandi harabare bakanavuga ko ubundi bazo biri mu gihugu cya Kongo bikunze kudropinga cyangwa se bikunze kugirwa mu ruhare na M23 yubgayo nuko harabakunda kuvuga ngo M23 n'abanyarwanda bwo wenda nabyo tuzabireba just dushobora kuzareba kuri kwa byo nyuma ariko kugeza ubu ndakumenyesha ko Kongo yamaze kuba Monisco sorry yamaze kuba yavuga ngo izaba mu gihugu cy'a Kongo ariko ingabo z'u Rwanda zimaze kuvuga iyo nkuru wenda abantu mwayibonye cyangwa se abantu mutayiza mwe yo kwisoma kubitangazamo kubitandukanye muze kunyaruka mu yirebe nayo nayibakoreye rwose nta kintu muzaburira ku Ibara TV icyo n'indi nkuru nababwiye mu yindi nkuru mu byo butunguranye mu buryo abantu batinze kwakira murabizi wazarendo irwanira ku ruhande rwa leta ya Kongo abazarendo nibo rwanira ku ruhande rwa leta ya Kongo higize gusohoka inkuru y'igikura nkotere ka mvuge gutyo inkuru ya danje ivuga ko hari abazarendo bamwe bihuje na M23 iyo nkuru nayibabwiye ni inkuru yabaje abantu benshi ni inkuru yabaje abakunzi ba FRDC ni inkuru yabaje abakongomani benshi muri rusange ariko ndakumenyesha ko mu busanzwe nibo bazarendo ifasha FRDC ku munsi wejo yakoze ikintu gisa no kwigaragaza iragenda ititegura operation yo gutera M23 no kuvuga urugamba rwejo ku munongo rugamba urugamba rwejo rwayobowe na wazarendo no kuvuga habaye ku Rwanda hagati ya wazarendo ndetse na M23 na wazarendo kumenyesha ko n'abasirikare batojwe n'abasirikare bafite intwaro ndetse kandi bari supported by FRDC cyangwa se bafashwa na FRDC bafashwa na Kisekedi president Kisekedi ubwo aheruka muri Kiva Majepfo muri speech yatangiye nibuka yari yaravuga ngo umuntu wese itsinda umuryango ndetse umuntu wese uri wese kane kuvuga ne kumensioninga benshi umuntu wese uzumva ari radio kuba yafasha Kongo kurwanya M23 ati ngiye kisekiri nzamwifashiriza no kuvuga nka bazarindi barizwa muri Kongo kuba yavuga ngo twibwe twiteguye kuba twasupportinga FRDC kurwanya M23 urwo ni uruca abantu n'ikintu cyoroshye cyane rwose kuba basupportingwa na leta no kuvuga ku murongo rugamba ejo ndakumenyesha ko wazarendo yari yibasiye M23 ngaho rero reka ngaruka ku baturage ngaruka ku nkuru y'uyu munsi ubu tuvugane rero mu nkuru nshyashya nkuzaniye ni ukukubwira ko abaturage ba Kongo abaturuka muri Kiva Majyepfo abaturuka muri Kiva Majyaruguru abaturage bose barakaye baravuga bati twebwe twizamukiye noneho tutitaye ku kuba Chad yaroheje abasirikare tutitaye kuba South Africa yaroheje abasirikare tutitaye kandi no kuba Monisco nayo iri kuvuga ngo twe dufashe ingamba natwe turizamukiye tuje gushyira akadomo kuri M23 na abaturage barakaye cyane bavuga bati twebwe twaje nta kizadusiga nta kintu gishobora kudusubiza inyuma twebwe dushake dupfa ariko ibyo byose uramutse upfuye upfuye uzira uzira iki uzira witangiye igihugu biruta gupfa gutyo gusa warashwe gutyo gusa reka rero tubabwire ngo abaturage ba Kongo congratulations mukomeze mutere ingabo mu bitugu ya FRDC turabizi ku intambara ya M23 na FRDC turabizi ko Kongo izayitsinda turabizi ko abaturage ba Kongo bazongera bakaba safe bakumva ko bameze neza abaturage ndakubitsa ko ari abaturage barutse kwiguma bavuga ngo Monisco nta kindi gukora abaturage ba Kongo baba bari so serious ku rwego iyobonye umusirikare utatenye abaturage bajya hari bakavuga ngo president Kisekedi ari kuzana intwaro ntazikoresha icyo dushaka nicyumvikana ko umuturage wa Kongo afite capacity afite ubushobozi bwo kwifatira umwanzuro akavuga ngo ngiyewe noneho ngiye gukora ikintu iki n'iki ngiye kwigira ku rugamba ejo ndoraza kumva babasandajemo imbunda Kongo babasandajemo imbunda ubwo nabyo nibiza kubaho ndaza kubabwira ukuntu bimeze hanyuma rero
Na yuko nanjye kubabwira reka mbabwira mukomeze kugira ibihe byiza, ndaza gukomeza mperereze numve koko numve Monesco ise biraza kugenda gute, ndaza kumva abawazendo ese uyu munsi abakore byagenze bite. Mukomeze kugira ibihe byiza cyane ku Ibara TV, tubahereza updates zose. Nkwibutsa ko mu gitondo kare saa 11 inkuru ya mbere ibimaze kugeraho, tumaze kubahereza ukuntu byaramutse byifashe. Mukomeze rero kugira ibihe byiza, ikirenze kuri byo nuko tubakunda. Dukomeza tubahereza updates zose zo muri M23 ndetse na FRDC, tutibagiwe no mu Rwanda. Bye bye, ikirenze kuri byo nuko tubakunda. Bye bye.